Ariko afande, buriya nubwo mumfunze rero, buranjye naje gusanga iyi si yacu atari fair pe. Ubwo se ushatse kuvuga iki, wa mujura we? Turakuzi, uri ruharwa, nta nubwo uzigera uvamo aho ngaho. Ariko afande, buriya urabizi, wamfunga utamfunga n'ubundi nta heza hisi. Naje gusanga nta muntu wifuriza undi neza uretse umujura wenyine kuri iyi si y'Imana, niwe wifuriza abantu icyiza. Ye, ngo iki? None se washaka kwidefanda amafuti yawe? Ha, ariko joriji, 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 avave sha, uyu munsi byagukomeranye. Ngaho apfa kumbwira numve. None se afande, reba nawe nk'ubu ngubu abarimu baba bifuza ko abana bavuka ari abaswa kugira ngo babigishe. Abakanishi nabo baba bifuza ko imodoka z'abantu zapfa buri gihe kugira ngo babone ibyo bakanika. Abaganga nabo kandi bifuza ko abantu barwara buri munsi kugira ngo babone abo bavura. Noneho afande, umva igiteye ubwoba noneho: abakora amasanduku bifuza ko abantu bapfa kugira ngo bajye babona abakiriya. Yewe afande, noneho igisekeje kinateye ubwoba pe: abapasiteri bo bifuza ko abantu bahora ari abanyabwoba kugira ngo bajye babona abo basengera. Noneho ikibazo, mwebwe abapolisi ho mwifuza ko abantu bajya bahora ari abanyabyaha kugira ngo mubone abo mufunga. Ariko sha Jori, uzi n'ikindi? Gabanya amagambo yawe cyangwa ufunge ngo ukatire burundu. Yewe afande, reka nkubwire akanyuma, ubundi nushaka unkatire umfunge burundu pe. Afande rero, buriya abajura bo batandukanye n'abantu bose pe. None se umujura yifuza ko wagura imodoka kugira ngo abone aho azakura rétroviseur, yifuza ko wagura televiziyo kugira ngo abone iyo azira. Urumva abajura nibo bantu bonyine ku isi bifuriza abandi iterambere. Ahubwo rero afande, mbwira, muri abo bantu bose urumva ari nde wifuriza abandi ikintu cyiza? Bravo, bravo, bravo Joriji! Oh, birumvikana cyane rwose, umuntu wifuriza abandi icyiza muri abo bose ni umujura, kuko yifuza ko mwatera imbere akabona ibyo biba. We, ubivuze neza cyane rwose afande, birumvikana pe, umuntu wifuriza abandi neza ni umujura. Ahubwo ndi kwibaza impamvu nkiri muri iyi gereza niba ninjye muntu wifuriza abandi neza, nkanongera nkibaza impamvu waje mu kazi kifuriza abandi nabi. Nyamara ushaka wanyiyungaho, ubundi nkakwigisha uko twiba. Nyagiso, uraho? Iminsi myinshi pe! Amakuru yanyu se, mumeze neza? Yewe, urebye turi aho, tumeze neza, nta kibazo pe. Nyagiso, none se papa wawe ari hehe? Yewe, mwihangane rero, papa wanjye ntaboneka, ari muri douche. Naho mama wawe se we, namubona cyangwa nawe ntawe uhari? Yewe, ababyeyi banjye bose, haba mama cyangwa papa, bose ntabwo bari buboneke kuko bose bari muri douche. None se Nyagiso, nkawe nk'umwana w'umuhanga, ukurikije igihe bagiriye koga, urakeka bari buvemo nka sangahe? Ni umwanya muto mbe ntegereje? Yewe, ntabwo mbizi pe. Ayiwe yewe, igihe papa yansabaga vaseline, njye nibeshye muha super glue. Ayiwe, ee, muraho bose, hari hashize igihe kirekire. Urugendo rwahise rwagenze gute? Uraho sha Jori! Sha, urugendo rurebye rwagenze neza pe, ntacyo nshinja Imana. Ahubwo se mwe mumeze mute? Eee bose, urebye nakwereka turi aho, gusa ya mbwa yawe yarapfuye. Ugize ngo iki sha Jori? Imbwa yanjye ngo bimeze bite? Ee, ibyo bintu ntabwo nabyumva, nta nubwo nshaka kubyumva. Erega boss rero, wowe ntabwo ubizi ni uko byagenze, ahubwo ni ukwihangana pe, ni ukuri mukomere. Ee, ntabwo mbyumva rwose pe. Ikintu kimbabaje ni amafaranga nayitanzeho nyigura pe. Mbese ubundi sha Jori, imbwa yanjye yishwe n'iki? Mbwira, nshaka kubimenya. Erega boss, imbwa yawe yapfuye yariye inyama ziboze. Ye, ngo inyama ziboze? Nese yaziriye ubwo ngubwo zikuye hehe? Boss, mbese urebye imbwa yawe yariye inyama za ya nka kandi zari zaboze. Ku inka? Niko sha Jori, ubundi urimo urambwira iyihe nka? Ariko boss, nawe ntukigire nk'umwana, ni ya gaju yawe. Ntabwo byumva. Gaju yanjye se yishwe n'iki? Ntabwo mbyumva, mbwira, gaju yanjye yishwe n'iki? Yewe boss, erega nakubeshye, inka yawe yapfuye igihe twayikuruzaga cya kigega cy'amazi, yarananiwe irapfa. Ariko se ubundi sha Jori, waba wasaze cyangwa ubwo urimo uravuga ikihe kigega cy'amazi? Boss, erega ni ikigega cy'amazi twari twayikuruje kugira ngo tujye kuzimya inzu yawe yari yafashwe n'inkongi y'umuriro. Ye, ngo iki? None se ubundi sha Jori, iyo nkongi y'umuriro yari yatewe n'iki? Boss, urebye ni buji yahanutse ahantu twari twayimanitse, ihita iteza iyo nkongi y'umuriro nyine. Ye, ngo buje? None se buje kandi yageze mu nzu iwanjye gute kandi mfite umuriro w'amashanyarazi? Boss, erega nyine twari twayicanye mu kiriyo cya mama wawe. Ngo cya mama wanjye? Mama wanjye se yishwe n'iki? Erega nyine boss, urebye ukuntu ibintu byagenze, ijoro rimwe yaje yambaye ibintu by'umukara, nuko ngira ngo ni umujura, mpita murasa arapfa, nuko byagenze. Ah, ntabwo mbyumva. Yego ye, injira. Mana yanjye we, Jori, ni wowe nanone? Ariko ubundi wa mwana we, kuki wananiranye? Ubundi ababyeyi bawe bangana gute? Yewe diregite, ababyeyi banjye bo imyaka turayinganya. Ye, reka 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 reka, none se ubwo ibyo ngibyo bishoboka bite? Yewe diregite, rega impamvu uvuga gutyo ni uko yabaye umubyeyi igihe yari akimara kumbyara. Ye, yewega yewega yewega, Joriji sha, niwe muti b'amenyo bavuze, naho abandi barabeshya. Ariko se mana, ubu koko ibibi byose ni njyewe byaremewe koko mana? Ariko se ubundi sha Jori, ko nde wamanjiriwe, uyu munsi byakugendekeye bite? Sha ndeka sha Pete, uyu munsi igihe rwose ntabwo ubizi ibintu byambayeho rwose, nagahoma sinabikubwira. Ye, ariko se sha Jori, ko mbizi ko nsanzwe nzi ko turi inshuti, uyu munsi ibintu ushaka kumpisha noneho yaba ari aye mabanga nyabaki? Umva reka nkubwire uko undeba, buriya ngewe mfite chérie afite imyaka 18, ngewe nkagira 16. Akoresha iPhone mu gihe ngewe nkoresha Nokia gatoroshi. Mana nyagasani, ibi bintu ntabwo byumvikana. Impamvu namuguriye iyo telefone rero buriya ni ukubera ko mukunda cyane. Sha mwohereza mitiyu y'2000 buri munsi, ariko ntashobora n'umunsi w'umwe kumpamagara. Gusa we ikintu akora ni ukumbipa gusa. Ahubwo se sha, uzi n'ikindi? Buri gihe iyo tugiye muri resitora mugurira wayini, mugurira inkoko, imiceri, amafiriti. Gusa ikibabaje ngewe ninywera agacupa k'amazi nkahekenya n'ubunyobwa. Ikibabaje, umunsi umwe namuguriye mitiyu y'3000 sha, arangije ahamagara undi mugabo amubwira ko amukunda cyane, yifuza ko banabana turi kumwe. Namubajije uwo bari bari kuvugana, uzi ukuntu yambwiye? Yarambwiye sha ngo yari arimo yikinira, kandi ubwo nta na rimwe aransura mu rugo, nanjye ntajya yemera ko musura iwe mu rugo. Ye, ngo iki? Sha niyo nshatse kandi ubwo no kumuhobera arantontomera akambwira nabi cyane. Dore nk'ubu ngubu ijoro ryaraye rishize yankubise inshyi ngo ni uko muhobeye nanamusomye. Ariko Jori, uzi n'ikindi? Reka nkubwire, uramutse wongeye kunkoraho byaba bibi. Yego ndabyumva muto, ariko ubundi urabizi ko ngukunda nk'uko Kristo akunda itorero. Hey, ibyo birakureba. None rero nk'inshuti yanjye ndagira ngo ungire inama, nkore iki? Njye mugurira mitiyu y'5000 ku munsi, cyangwa nzamugurire iPhone ya miliyoni nibwo azankunda kurushaho? Yewe ku bibazo byawe ngenda yamanitse pe. Umva reka nkubwire, ngewe icyo nzi cyo uriya mukobwa arankunda pe cyane, ndetse ahubwo nuko aba ashaka kwijijisha kugira ngo atagaragaza ko ankunda. Ngwiki? Ariko ubundi uzi ko wasaze? Uzi ko uriya mukobwa umwirukaho ukagira ngo ntinka uzakama.